izano dukombe bari bakigumura ntibese bashinga idini rika ubukombe nubwo barifunze bazashinga n'indi bagiterano hamazi ya Pentecote n'ese bari kwarashize muri wa Pentecote bazashinga n'amazi ya Pentecote n'ese bari ugire ngo baraki ahantu hari intege nke mu miyoborere muri RGB urakize matunga gatoki ibyo wabyumvise se ahantu hari intege nke mu miyoborere no gukemura ibibazo umuti wa mbere ubona no gufunga buriya muri RGB harimo ikibazo cy'imiyoborere ntabwo ntenya kubivuga kuri izi mikoro muzabikate ntabyo kubera yuko iyo hatari ikibazo cy'imiyoborere madamu Esther Kayitesi yashyiraho itsinda ryihariye rikemura ibibazo mu madini urumva birimo n'ibyo by'ubumwe n'ubwiyunge ndetse basanga rufite amacakubiri bakamuhereza riba ariko itorero ry'imana rigakomeza n'amadini namwe ubwo mwumvise ngo twavuze ngo umuryango wege ntabwo tubaze abantu mwirirwa muhanura ngo imiriri iraje ngo imiriri iratse nk'ihotiraje mwitwaye abantu ngigize gute mumenye yuko kamera ya RGB na RGB irabareba biraje ikiriki hari umuntu amatora ikiriki hari umuntu w'abantu n'umuryango w'amatora ntaza hari umuntu w'umucuti wanjye hari umuhanuzi ujya ugaruka akavuga ati imana yarambeshye hari umucuti wanjye uba ahantu uhanurira mudacumura yamuhanuriye se bamuhitana se yamuhanuriye ati mbonye abarokore bavuga iyo umuntu agiye gupfa bavuga babonye umugeni ubwo babonye umugeni iyo ugiye gupfa bati ye dore umugeni bati ninde yakure abana bakavuga uti reba nuriye uranyohereza mu bageni gukora iki inshuti yanyu amadini rero arimo indurubure satani n'ubundi inzoga se ntuzi satani kitishaje sigira amahane ndetse ntabwo bakirisitu batubaga ari icyaha ahubwo mu kabari bateremo niyo gutinya imana watinya satani imana watinya satani imana se ko yakugirira n'impuhwe satani yakugirira izi niba leta idatinya gucyura abasinzi urumva iraza gutinya abo barokore basanzwe nyine abantu beza bitonda ni urugero yabarengereza gute ahubwo niba hata umuriro urumva kuko bo bashobora kumva uri kubyumva urabyibuka RGB yagumye kuba bahisima nayo ikavuga ngo nayo ndi kuvuga kuki bashaka kuzifunga gusa kuki bumva ko igisubizo ari kuzifunga niyo mpamvu nange kukubwira mu kanya ngo hari umuntu wahoze avuga ngo hari ikimeze nk'ubugambanyi kiri kubamo bati ubona ari umwana w'imana ko yagukijije ubona ari umwana w'imana baravuga ati nimvuga ngo ni umwana w'imana n'ukuntu batamwemera badashaka ko avuga ibyo bintu simbacika abona abategetsi cyangwa n'abidini niba ari umwana w'imana niba atari we simbizi icyo yankijije uri kumva ariko ubwo bacakaga ko avuga ati si umwana w'imana yamenye diporomasi kandi abona abanyedini abanyedini nibo bashakaga ko uwo muntu avuga ati si umwana w'imana nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure ku bakeneye umuziki imashini mesa rice cooker blender microonde n'ibindi iduka Ndode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368 gana iduka Ndode Diemano urahasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza Marshal nizere ko icyumweru kimeze neza se wagiye gusenga njyewe njya gusenga wose shaka waba wankundiye ka amasaha y'abantu basenga bukeka njye mu misa ya kane cyangwa ahubwo nimwe mutuma n'insengero bazifunga wa mudashaka gusenga ahubwo iyo bazifunze tujyeho gake batwe tuba twarakoze ubwirinzi iminite mibiri yacu bifite iminite uzi buriya umuntu ukubuza umuntu gusenga ujyeho gatatu mu cyumweru ukamufungira urusengero turaza kubigaruka niba ukoresheje suga yari ihagije ra kubuza turaza kubigaruka babujije baraza kukubwira ko ntawe babujije yafunga aho wasengera gasa akaba yahafunguye so tugiye kubirebaho rero Marisha ubwo nguhaye ikaze nizere ko witeguye metero zawe zimwe wita bushumi na buhine kuri ino gahunda y'imfungwa ry'insengero
ni inkuru yatinzweho cyane mu Rwanda. Amakuru avuga ko hamaze gufungwa izigera mu 4,000 ngahe ngira imbere y'ibisera biwe hafira 5 5 byagezeho. Aha, hanyuma icyo bagenderaho bazifunga reka bari byo nkubwire ngo urusengero rugomba kuba rufite umuyobozi wize teolojia ku rwego rwa kaminuza, rukaba kandi rufite inyubako ikomeye, rufite imirinda nkuba, hari amapave muri parikingi, hari isuku ihagije, ubwo bakongeraho ngo amazi n'amatuwarete bimeze neza, rufite soundproof, rufite icyuma gisaka imodoka, rufite utwuma dusaka ibisasu, rufite kizimyamwoto, kandi ruri nibura ngo kuri 1/2 cya hegitari. Rutafite ibyo ngibyo rurafungwa. Abantu bamwe bakavuga bati insengero ari ibyo zose zafungwa. Ndeka mpere kuri icyo ngicyo. Wowe uri kubona izi nsengero ziri gufungwa hagendewe kuri ibi bintu koko, cyangwa hari kuzamo amarangamutima ukurikije uko hari zasigaye zikora, n'ukurikije n'ibi bintu wumvishemo hano, cyane cyane ngo icyuma bisaka imodoka, ibisaka ibisasu, soundproof, ari ibintu insengero nyinshi zidafite. Mu byukuri urabona insengero ziri gufungwa na RGB hagendewe kuri ibi bintu, cyangwa harimo akandi kantu? Uko byagenda kose ntabwo iyo usobanura ikibazo uzana ama banalization yo kuvuga ngo batabifite ngo batagize gutura ngo ibyo ngibyo tubaze ture n'ibyo bintu bikenewe ku rusengero. Aha, ni tusanga bikoze cyane yereye ahantu hingenzi. Ntabwo giye mbona yuko ahantu hahurira abantu barenze 100 n'urugero duhereye kuri iyo ngingo muzo waherukiyeho, hakwiye kuba hatari uburyo bw'umutekano bwizewe bwo gusaka abinjira. Ah, marisha mu gakinjiro hahoze umugabo umudiakoni sinzi niba gihari wajyaga ubwo abantu babaga basenga bahumirije bavuga ngo mukore ku mifuka yanyu nubwo muhumirije hano n'iki n'iki bintu ngibyo abandi barahumirije abandi bari muri Yesu ubwo bakagafata akajya atembera ati mujye mukomera ku dukapu twanyu n'iki bisobanuye ngo mu rusengero ntabwo habujijwe yuko hazamo n'abajura n'abagizi ba nabi, ariko ni ibintu birumvikana. Niba nyine ari mu rusengero hakirizwa abantu, abanyamafuti baguma no kubaza kugira ngo buvuge ubutumwa, ariko hari uwaza avaza icyo gisasu avuga ati ni nkizwa ndagereza pastor agitereke ku meza iruhande rwakebuka amaturo ni ntakizwa nagituritse ino nitubijyamo ntugire ingunu heza ntavuga rero iri kuri ntabwo ari wonde kuri ariko nwese ndaboshye. Wowe wire kuri ubwawe gendere kuri kubwanje. Uru rusengero urashaka ko baza gusaka abantu bari hano ngo ugira ngo batoye. Ariko turi ku ngingo yo gusaka. Ntabwo turagira ku ngingo ya infrastructure. Gendimo kugenda ikintu ku kindi. Kandi aho naho niba hajyamo abantu 100. Ibyo nabyo birakenewe. Ntabwo basaka inzu, ntabwo basaka kababati, ntabwo basaka ibishonyi. Sai wacha sha. Ubu hano hantu hazamo umuntu. Ahantu uraza ni cyuma gisaka imodoka kwanza hakanagira imodoka kwa kanga. Ntabwo ari cyuma gisaka imodoka. Ni gisaka abantu. Nacyo kirimo. Nacyo bakagishyiraho kugira ngo nyine kizasaka izihe icyo mvuga hariya buri do nacyo kirimo mu bikenewe. None se reka nkubaze wowe ugena amategeko ariko umuntu yamwitandukanya n'umwuka w'uburideri kandi nawe uri umurideri hano muri iki kiganiro wavuga ngo ngiye gukora itegeko rireba insengero zubatse neza n'izubatse nabi, cyangwa ukora itegeko rihuza ibintu ugashyiraho standard ugasiga rugwara no kuba mwe byubahiriza n'abatabyubahiriza. Muri uko gushyiraho standard rero hagombaga kubanza kwibazwa ngo mu bantu basenga nkawe utubwiye amakosa ariyo yabonekayo ni ubujura. Nese mu bujura ntabwo twari kubujura gusa niho nahereye amakosa yaboneka ku rusengero. Nahereye ko umwanzi umugizi wa nabi yakwinjira mu rusengero, bityo rero kwizera ngo umuntu ubusenga Imana ntimunizere ko mu Mana na Rusofero azamo ngo mushyireho ingamba zibibuza nge ndi umuyobozi ntabwo ibyo byaba ari byo. Ahubwo ikibazo gikunze kubaho ni uko Leta ivuga ibintu ntinabyubahiriza. Ubu ngubu biraje bihita na perezida bwo gambire bivugwa reka buri myaka nk'5-6 biraza impamvu ahubwo uri kwitsinda impamvu bitubahirizwa nuko baba babishyizeho nta logique bifite utasanga bifite logique. Ntabwo ari ukubura logique ahubwo habaho na inconstance y'abafata ibyemezo guhora basubiramo ibyemezo bafashe na kera, noneho byagaruka bikaza bikubagura abantu bivugwa yuko bibarenganya, kandi iyo biza kuba byarabayeho hakabaho kubishimangira no kubikomeza biba byaramaze kuba umuco. Ngiye sinzi murimo kuntega amatwi ndikukumva ariko ndibaza niba Leta irimo ivuga ku soundproof arizo imaze imyaka hafi 7-10 ifasha umwanzuro kuri soundproof. Uraza kumbwira ngo iyi turabita kari wevu nshyashya cyangwa se ahubwo ni uburangare bwa Leta yashyize amategeko nihita ifatiraho kugira ngo hatagira n'andi bayishingana
bayishingana ndi basengera batabikoze cyangwa se nabazikoze ntibazikoreshe cyangwa se nabazikoze zikabasazana urugero ntanga na DPR yo kukimisagara giye ntuye nyamira mbara kuri dialogue sha reka nkubwire ikigishwa cyose kibera muri ya rusengero ntabwo wakintanga yega barakore baravuga ngo babageze ku butumwa bwo kwiza marishari kandi batamutumiye urumva ariko wibuke neza hari ane muri quartier wavuga ngo yigajemo abakristo nta nubwo hakana ko iyo dialogue nkubwire ari quartier je mama w'islamu nubwo twese tubatuye turabasilamu ubwo tuvugishije ukuri urumva hatarimo ikintu kibangamirana soundi proof kuri DPR kimisagara yageze kuki irahaba yarahigeze so leta rero ishyira amategeko meza noneho hakabura continuity ugukomeza kuyubahiriza yaza noneho ubutaha ikazaje amategeko ahubwo yagombye kubiza muri supervision ya mategeko yashyizeho washaka guhita ugera ku mwanzuro nge nkiri ntabwo ari umwanzuro mu biri questionable nkako kantu wongeyemo ngo ishyira amategeko meza niyubahiriza uracyari kubyita byiza gute koko nibivuga ko kuri urusengero hakeneye icyuma gisaka imodoka niba uri kuvuga ko kuri urusengero hashobora kwinjiramo umuntu ufite ibisasu sibyo utagende byuze kuri fact uti iki kiniki ahanaha byuze mwumvishe yuko umugizi wa nabinjiyemo mu Rwanda uzi yuko inkiko z'igihugu zirinzwe mutubwira ngo turyame dusinzi warangiza ukaza imbere mu gihugu muri Nyabugogo cyangwa hano hafi nyine imbere mu gihugu aho wita hagati mu gihugu ukasanga uri kuvuga ngo urusengero nkuru nguru rero ufite abantu basaka ibisasu none se kuryama no gusinzira bivuze kuryama no gusinzira bivuze gusinzira ko abashinzwe umutekano ko baryamisha umuturage wigeze uvuga umugabo ngababwira ingabo ngo zisinzire ku mutekano uriho oya nago yazibwiye none izi ngamba ziva mu nzego z'umutekano n'ubutegetsi urumva uwo wabwira gusinzira hashingiwe kuki uwo wabwira cyo nabaje hashingiwe kuki hashingiwe kuki hariho ingingo ebyiri iyo uri umuyobozi ufata ingingo ziri preventive zibuze ikintu ko kibaho ushobora gufata ingingo zirwanya ikintu cyamaze kubaho urumva ugafata n'ingingo of course ibijya gusa niyo ya mbere yo gutegura ko ubutaha ikintu iki kitazabaho so noneho reka kubwire rero ugenda gahoro isura y'urusengero urimo kwerekana tuvuga urugero niba urusengero rushobora gufata abantu barenze 10 babaye benshi kuko ibyo uvuga no mutubare birakorwa kandi utubare dushobora no kubana n'abakiriya tukagira hano batanu ariko ibyo byuma bisaka biba bihari urumva twose ese ntabwo si kuri twose ntabwo ari twose byakabaye kuri twose none nkakubwira ko hari ikibazo nshaka ntunabisimbuka nkakubwira ko rero ntabona impamvu ugomba kuvuga ngo igihugu kigendere ku ijambo ngo musinzire none abantu basinzire umutekano we gushakishwa se ndashaka kuvuga ko iyo jambo ubundi uremera kuko abantu bajya mu rusengero ari abantu nk'abajya kwa gitwaza ubusanye komparizo y'insengero uraza rwo izo za rutempo no mu gakinjiro kuko ari amasengero y'ibitangaza none uzanye urundi rwa mu cyaro bo batarajya kubwira ko kubaka urusengero rwiza abinjiramo ni mu barungana ntago ari abantu kimwe buri se ko ari wowe wavuze muri iki ndakubaza asubiza abantu binjira mu gakinjiro si biremwa nk'ibyinjira muri urwo rusengero ni biremwa kuki bitashakira umutekano kimwe se kubera impamvu ngiye kukubwira reka nuza n'ubukene reka impamvu nze nye kubwira reka nuza n'ubukene oya ntago ndi bubuza ntago ndi bubuza ntago nza n'ubukene ndakubwira uko bitura amagitari bajye bitura n'ibyo bisaka nabo hari na zahari ziba zidahari hari amacwende hari abari n'ingoma ingoma hatari n'izo gitari leta izabaye inkunga y'ibyuma bisaka rero aho batabifite aho bwumva ikibazo hari ikibazo ariko waruvuze ingingo y'amategeko ngo ntago wajya gukora amategeko ngo uvuge ngo arakora ku bantu bamwe ngo ku bandi ntakore rwose ariko nzi ko habaho babyita niba ari nk'amateka subwo ngubwo hari abari amabwiriza wenda nk'uturere nirengayo n'ukuntu gateye sibyo bakakagira ibintu byako umwihariko wako karere bitewe n'ukuntu gateye n'ibintu bihari n'iki byose bikagira umwihariko wabo ubu byari ibintu bigoye RGB kuvuga iti insengero zo muri Kigali zibe zifite ibyo byuma bisaka imodoka zibe zifite izo kizimyamwoto cyangwa zo mu turere tugize Kigali kuko ndi kugenda ku turere ariko urusengero rwo muri Gatsibo barureke nta modoka izahakanajya n'ubundi cyangwa muri Gatsibo naho niba babibona bakajya gukora babigenza ne kare mfashe pari hazaza byari kuba bigoye mese muri 98 n'umwaka ntawe bibeshyeho igihe harimo harebwa igikombe cy'isi abacengezi bagaturitse abantu barebwa umupira baturikije kwa Mayaka cyangwa baturikije kuri Basa Baturikije kuri base rero iyo ucunge ibintu by'umutekano ubitwara countrywide urumva ntabwo wakora itegeko rya Muhanga rya Gatsibone hose wabujagaraye ikibazo gifite ni kimwe iryo tegeko rirubahirizwa gute cyangwa hari iryo uzana uri kazi Kigali nugera mu cyaro ushyiremo tolerance erega ibi turavuga nubwo ntarimo kuvugira inzego zifata ibyemezo ndakatolerance kabamurega
tubone ngo biruherezwa gutya niko n'ubundi bikomeza bizako niko niko kabire none n'ubundi n'ubundi itegeko rigomba kuba ari itegeko niko kabi kuko iyo kataba kabi ubwo usengero rwo kunyereka uzinyuranya urumva ntabwo rurahishije rya leta ritareba sibyo ariko ikintu kigorana n'ibitegeko rya kabaye rije wa mugani inifu ababona ko leta zuberizwa ahantu hose ibutaro iburera nahe hose wa mugani nkuko bivuga nibafata amategeko bavuga ati nayo mugi ana icyaro akarere kagira umwihariko wako n'ibyangare yacu niki niki ibyo uvuga n'uko ibyo uvuga n'ukuri aho tuvuye kubijyanye no gusaka ni nk'ibi bigeze kuvuga leta yigeze gushyira amabwiriza y'amategeko y'amasaha y'akazi yego abantu bakavuga ngo the grand party ngo bagiye ngo kurambuta yaje ngo yama modoka ngo niki muri pick hours ambuta yaje nyamibata ambuta yaje koko bakavuga ngo amasaha y'akazi niba byabaga Kigali byamplika na Nyabimata kandi naho habaye abakozi ba leta bakazana amabwiriza tutaza ahantu yanditse y'imikorere y'utubari ubu ngubu ufunguye mbere ya saa kumi bakunyata kandi bakaguzi n'ukuntu bakubwira yuko ubwo bite ngo ntaho waguhana kandi bakaguhana bakubwira ngo ntagahanwa urumva ukuntu bakora hari indi buryo bw'imikorere mibi kandi ibi bintu ariko banakagufungisha nyine urumva wowe nk'iyo uzanye mu bunajyuwa ndabyita ubunajyuwa nyirakabari wowe ukazana mu bunajyuwa ukavugana n'abanyamakuru ukagira gute n'agasanduku k'ibitekerezo wakubise ku rukuta urumva noneho ibyo bakabizana mu gace kabamo wenda abantu bivira bahingura saa sita akavuga tubwo mbere yo gutaha reka nyura aha naha unishwe n'icyaka urumva ahubwo hari n'abantu bakora nijoro hari n'abantu bakora ijoro ibyo by'ijoro reka tubitwarire icyarimwe so rero amabwiriza amwe n'amwe ashyirwaho nk'uko wabivugaga mu kanya ukibaza amabwiriza yashyizweho agenewe abantu bose cyangwa yagombye kureba abantu bamwe abambuta yaje urumva ahatambuta yaje bakagira yayo ubundi ubusanzwe ikintu nabona agiyewe aho kugira ngo araje bishyiraho itegeko iri tegeko yarihamo umukoro inzego z'inama njyanama araje ikabwira inzego inama njyanama za buri turere dufite ikibazo giteye ukuntu insengero zanyu zikwiye kuba zimeze bijyanye n'imiterere y'akazi noneho namwe niba mushoboye mukore modification yanyu ariko ikemura ikibazo turimo kubabwira RGB ntabwo igomba gutekereza yuko wa mugani nk'uko ubivuga imisengere y'abarokore bo kwa kabutura bucyahoze ari cyangugu cyangwa se umuporoso w'igahini cyangwa umusilamu ufite kizimyamwoto kandi wenda wabona n'umuriro uhari cyangwa umusilamu w'umuganda mure urumva ngo uze kuzana amategeko asa nayo ahantu batazi n'umusigiti ukuntu usa cyangwa baturumva n'akagoma k'abarokore wagira ngo Kigali niyo Rwanda nkuwo wajyaho niko wabatekereje ni nayo Rwanda ariko n'uruteye inkingi oya ariko ntabwo ari rwo rwonyine Rwanda ni rugari niho hari ubutegetsi ariko niho bukorera ariko no mu itegeko nshinga niko bimeze ntabwo uburyo ubutegetsi bwari gukorera Rusizi niyo bavuze bukorera Kigali ariko Kigali si yo Rwanda Rwanda ni za superficie 2020 ngahe ahubwo wavuga uti nibyo bikontinyura wagira ngo inama njyanama nta kazi zo zifite kandi ibyo biri mu nshingano zazo RGB inshingano z'inama njyanama kubera iki nibahereza amadirigative ivuga ati mu by'ukuri inama njyanama ahantu hahuriye abantu batatu bane batanu nako bibiri ivuga ngo imana ihita izikamanuka bakwisaranga bagira gute imana ngo iba yahabaye ugiye kuba umukirisitura ariko hari imana naho ndi umuporoso mamene ndi umupagane ntago nzi ibyo uri byo yesi agusure noneho aramutse neza tende akunyuze nako noneho tendeza ari kuri kamera mu kanya turashyiraho ntuza mu kanya turashyiraho ikorasi dore ikorasi ya yindi yarimo acuranga mu kanya baratuma badufungira dore urusengero rwacu natwe ntabwo rwaba rwujuje ibisabwa twebwe se ndabona sawundi purufu cyo kora irahari harimo n'ibyuma bizana umuyaga twebwe kandi abantu ubanza ntabwo babasabye na kizimyamwoto zirahari urumva ariko hari ibindi twakora RGB rero niba u Rwanda rugendera ku kintu bita bonne gouvernance muri good governance hakabamo kwegereza ubuyobozi abaturage n'ibyemezo bifatwa ntibabyegereza abaturage kandi bizarushaho kuba byiza babyifatiye buriya abaturage ubwo nibo bari bakavuga batari ko wa mugani mu buryo bw'ubwirinzi mu buryo nkemura kibazo koko wa mugani hano hantu iyo umuntu yinjiye mu rusengero hari icyondo nta mbuga ihari ubona bigayitse abaturage ariko bahaye ikintu cyiza barabyumva iyo byabibangamiye nabo baba babibonye reka ntabwo bagiye kuza abarokore babibereye mu cyumba ese reka nkubaze abantu bafunze uriya rusengero rwa Kibagabaga rw'umuriro wa Pentecote ntibumva ko bahise bakereya ibyumba
abantu baburaga banarije ari igihumbi cyakora cy'umuntu wafunze umuriro we umuriro azi ukuntu basanzwe bamera banafite urusengero umuriro wa panikoti koko uziko muri leta yafunze urusengero ariko umuriro wa panikoti wo barimo n'ibintu bikwiye kuba ari ibyaha ibyo si ibizi ntabwo bacirubanza ntabwo ibyo ndavuga ibyo RGB yavuze macha RGB RGB wivuze ko ngo harimo amakimbirane RGB nifite niwiza ko harimo amakimbirane izaregere nyine ntabwo umuntu ari gufungura urusengero ubusa n'amakimbirane bayo kwagitwaza n'amakimbirane bayo muri ADP ntahoramo ko batarayifunga ako nubutangiye kuntera ingingo urumva iyo ufasha abantu igihumbi no mu gatorika arahaba iyo ufasha igihumbi RGB yavuze ko umuriro rwose wa panikoti ufitanye amakimbirane ngo nokutumva iyo ufasha abantu igihumbi ugafunga urusengero basengeragamo ubwo urumva utabohereje mu mashyamba nicyo bivuze n'eso mashyamba nuzaba kontrola neza ko dutu turofasa na RGB yabashyize muri yabashyizemo serumu ngibabuze gusenga urumva ikindi nakubwira ahangaha nuko kubijyanye nibyo ngibyuvuga by'insengero zahagariswe harimo no gogo muri wa Pentecôte. Amakimbirane ashingiye nko ku macaka kuri par exemple. Afite inzego z'igihugu zireba. Harimo mu kaza mona za ribu. Zamenu bumwe obyo ntago birajye mu mategeko. Urumva? Twe kujya mu mategeko. Ahari icyuho kireba imiyoborere ntago wabibaza gusa uwagizwe ingaruka n'icyo cyuho ngo uwamuteye icyuho umusige. Ahari ubumwe bujegajega mino umwe ntago ibaye hakanagiye ahari niba police igira programu zagira y'amahoro ministre kagira tumwerese urumva ministere ya Dr. Bizimana mino ubumwe ifite ukuhe kuba ku madini no muri activities zikorerwamo kugira ngo yevite ko ibyo bibaho no kuvuga ngo uzahantu utaza kugwira mu mutego ngo umutego ncaho kubuza kugwamo nye uze kugwa mu mutego wuko no kuvuga ngo niwe kwibagirwa ko RGB byabikoze biri mu nshingano zayo ufite inzego za leta ziruzuzanya RGB ntabwo yayombera mino bumwe nkuko mino mutayombera RGB ndavuga ko RGB nayo irabyemerewe RGB irabyemerewe hari ikibazo mbifite warusengero rwanjye bakunze ikibazo uraza kugishyira ku watsinze zira nzego akaziha inshingano zijya gusa none uwashinzwe RGB noneho akanagenzura mino bumwe mino bumwe yakoresheje akanagenga ahubwo wagenze RGB akanagenga mino bumwe noneho kuki yabahaye inshingano bose bashobora gukora zimeze cyane mino bumwe yakoresheje itorero mu kitwa ingando yashyize amatorero y'amadini especially iry'umuriro kuko hari ikibyimba ariho bakanda hari sessions zabayeho muri iryo torero zo kubigisha icy'ubumwe buvuze kuko bujegajega yo rega hari ingwano hajya kuvurwa byarabaye ibyo byarabaye ndakubaza niba byarabaye oya ntago mbizi niba bitarabaye turimo gutera imetero yego niba ahantu hari ikibazo cy'ubumwe bujegajega bayidawe n'inshingano za mino bumwe guhita iterayo yashaka ashinga ingando none subwiwe n'iki kwa RGB yo itabifite mu nshingano ko nibyo ndikubwira ngo arukuna abantu bahuze RGB yo yaragerageje mu nshingano zayo kuko nayo bifitemo yarabivuze mu itangazo ko ngo babahuje ngo igihe kitari gito yabiranga ntabwo iyo urimo gufunga ahantu udakemuye ikibazo gihari ubwo uravuze ngo niba muri mu muri wa Pentecôte harimo icyorezo cy'amacakubiri ni muyajyane mu miryango yanyu mu ya spreading amwe yagize aho mushaka hose niba muri hamutara niba mutara yavuriyemo gusa abantu barwaye bari barwaye corona nabayekekwagaho ko baba containinga ishorongi barabwira ngo ni mutabanyike ngo niho yubashe gukira uyu rusiza agende unuzagende agende yijyanye wapi so muri strategy aho kugira ngo ufunge umuri wa Pentecôte wawu maintaining aho kuwushyiraho wawu shyiramo intasi wawu shyiramo abigisha urumva abigisha ubumwe wawu shyiramo abagira gute ukabicungira aho riri naho rikorera ugakomeza gukorana naryo urumva ukavuga uti buri kwezi mu nama y'igaburo tuzatwohereza intumwa ya bintu bumwe mu gihe iminota 30 nk'uko bayiha polisi mu masengero ibanze babwira ibyiza by'umwe n'ubwiyunge sibyo reka nkubwire gato reka ngusomere gato ibyo RGB yashingiye niba itarakoze akazi kayo kose ahubwo noneho uze kubona ku questioning ariko akazi kayo ibya mino bumwe si bya ngombwa ko bizamo RGB yari ibishingiye nka manyana RGB kare bigo bitandukanye bisome ubibwire abadukurikiye icyo nzi kuzuko dufite RGB yaravuze ngo nuguhagarika ibikorwa by'itorero umuri wa Pentecôte mu Rwanda ngo ishingiye ku itegeko nimero 56 ishingiye kuri raporo y'igenzura yimbitse yumvishe yakozwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ku bikorwa by'itorero umuri wa Pentecôte mu Rwanda ryagaragaje ibibazo by'imikorere bitandukanye birimo gucamo ibice no kubiba amacakubiri n'amakimbirane by'urudaca mu bakristo bagize itorero ku buryo
bibabuza umudendezo n'ituze kuba zimwe mu nyigisho z'itorero ziyobya abaturage zikabakangurira kutitabira zimwe muri gahunda ziterambere ku buryo bigira ingaruka mbi ku baturage ku bitorero ridafite zimwe mu nzego ziteganywa n'amategeko bityo amategeko akaba tubashyirizwa muri iri torero ndetse n'ubuyobozi bukaba bwaracitsemo ibice ku buyobozi bw'itorero butujuje ibisabwa biteganywa n'itegeko rigenga imiryango ishingiye ku myemerere ku bitorero hari bimwe rigenderaho biri mu mategeko ngengamikorere bidateganyijwe mu mategeko shingiro kubera ko impamvu zivuzwe haruguru zibangamiye ubumwe ituze n'umudendezo by'abakristo mbandikiye bamenyesha ko ibikorwa by'itorero umuri wa Pentecote mu Rwanda haba ku cyicaro n'amashami yaryo yose bihagaritswe uhereye igihe muboneye iyi baruwa inzego bireba zisabwe kubahiriza uyu mwanzuro. Aha nagira ngo ngiki RGB yabikozeho ntukibuze ndakibuze ngo igenzura yakoze irabibona ahubwo mugani ntiyabwiye mino umwe kandi ndabona no mubo byamenyeshejwe mino umwe ntayirimo uransinze ese RIB irimo nayo ntayirimo RIB irimo ariko bo yari RIB twaboze twibaza ngo bura wabona RIB bari kuyimenyesha kugira ngo izarebe niba bazongera gufungura oya ishobora no gushingira ku bisa n'ibyaha byakorerwagamo ikabikurikirana byose RIB yo yaramenyeshejwe byamenyeshejwe ese kugimene kucyo harimo ikibazo cy'ubumwe n'amacakubiri mino umwe ntimenyeshwe iriya ministeri wagira ngo abantu bamwe ntago bazishingano zayo ugujenimo kubureme kandi banamenyeshe n'ubuyobozi bwa karere n'ubuyobozi ishinga bikorwa bwa karere ariko mwe umwe na yirimo ugo ndimo kubureme ngamene ubumwe ko hari cyuho ikabita itaragiyeyo ubwo itaragiye ushinga y'imizi bitumye abakristo babuzwa gusenga kandi barakristo umugani biziraga muri cyangwa minagire icyorezo cy'uburenge giteye mu mutara itwara yitsinda turi kumwe minisante ahantu hateye icyorezo wenda cy'ubushita n'urugero yoherezaho abaganga babizobereye none mino bumwe hateye icyorezo cy'amacakubiri mu bitoro by'umuriro ntabwo tuyibonyemo abantu icyo bita bone governance ni iki imiyoborere myiza no gutekereza cyane ntabwo imiyoborere myiza no gutekereza gufunga gufunga byabo bose ya nyuma urumva werekana ukuntu abantu basuwe kuvuga ngo naragenzuye ndareba ubuse turimo kumva uruhande rwa RGB ntabwo turimo kumva uruhande rw'umuriro wa Pentecote uruha ubahamagaye ukabyumva bakubwira ko RGB yabituniyeho nicyo bivuze wende cyo bita amacakuri niyo myemerere yabo niyo myemerere yabo ugati wowe urumufarizayo ntabwo tukwemera urumva hari ikirenze ibyo ngibyo ufunze isengero abo bantu ubajyanye he ugiye kuba container ni nka kwa kundi bajya bavuga ngo barakuraho amazu yo mu kajagari ariko utagenye buretse byugenda gahoro utagenye ahantu mu kajagari bagiye already bakimuriye ahandi urumva niko tuzagaye twagiye tuvuka abantu bavuye hariya ku kimicanga bivugwa ko bivugwa ko bimukiye za gasanze kwa kare yutundi nazabatsinda urumva abavuye Doband mu muhima byo byo wenda leta yabimuriye batsinda byo birazwe ubona kuba habimurira ahako iyo wimuriye abantu nk'ijana 150 bari batonye no barahimukiye abaturanye bacu bagiye hariya bakakora kandi niba uyu mujyi ufite akajagari karenze na akajagari bita aka ibavakita mu mudugudu ndibagiwe batsinda batsinda sigaranye akajagari karuta kabanya inshuro eshatu ukabona iri batsindaje ahandi mu gasantire so nkakubwira ko rero ushobora kwimura akajagari ukajyanya ahandi kubera ko babandi bavuye ahantu ntaho berekeje norumaroma abantu nuko bidashoboka RGB akaba yivuga iti 50 mujye mu badivi 60 musubire muri ADP n'undi bangabo muri Pentecote baturutse muri ADP bahuza gakombe ndabaza kujya mu idini si ubwo babyemeye n'urugero bafunga kaminuza y'igitwe ntibavuze batuye bamwe bajya muri kaminuza y'ubutare abandi mujye buyereka abandi mujye hose nubwo ntibyari imyemerere wenda bwo bari no kuvuga ati ngende mujye byose bijya bisana by'abantu bafunga serivisi nta kintu ntabwo njye nabishima hanyuma ariko telemetero za nyuma tuva muri ibi bintu ariko nuko turi ku ngingo y'ubumwe n'ubwiyunge n'iki di point of infrastructure ku bintu bijyanye n'amainfrastructure okay Salomon yubatse urusengero rwiza rw'igitangaza n'ubu ruracyavugwa arushyiraho amazahabu none abandi barubaka urusengero rwa mwene Salomon bakarwubakisha iki n'iki nibagerageze urumva bakora utuntu tw'ubusirimu imana nayo banza ari insirimu urumva ku buryo nyine ubona yuko basirimutse rega niba ari mu cyaro hari bavugaga twese ntitube Kigali tujya gusura imiryango yacu mu cyaro yego ubwo niba twagira uruhare mu gufasha abanyacyaro kuzamura urwego rw'imyubakire y'insengero ntitwigumize Kigali gusa ariko nanone ubwo nagiye nifunze ningera mu cyaro mvuga nti ntabwo rwinjiramo pe iriya cyondo na congo yanjye insengero zo mu cyaro zikwiye ubusirimu zitabishobora zigafunga urumva ariko kuki muri kuvuga gufunga kuki batabafasha
ko bubakira nabo mu manegeka niba bashaka koko kubusirimo badafite babo bagezaho reka nkwibutse mu gihe cyo gucanya kati bande bafasha leta yageza yiteza bahamabati muri kubyumva urabyibuka RGB yagumye kuba bahisima nayo ikavuga naho nayindi kuvuga kuki bashaka kuzifunga gusa kuki bumva ko igisubizo ari kuzifunga niyo mpamvu nayo ngiye kubwira mu kanya ngo hari umuntu wahoze avuga ngo hari ikimeze nk'ubugambanye kiri kubamo ahantu hari intege nke mu miyoborere muri RGB matunga gatoki ibyo wabyumvise se ahantu hari intege nke mu miyoborere no gukemura ibibazo umuti wa mbere ubona no gufunga buriya muri RGB harimo ikibazo cy'imiyoborere ntabwo ntinya kubivuga kuri izi mikoro muzabikate ntabyo kubera yuko iyo hatari ikibazo cy'imiyoborere madamu Esther Kayitesi yashyiraho itsinda ryihariye rikemura ibibazo mu madini urumva birimo n'iryo by'umwe n'ubwiyunge ndetse basanga rufite abacakubiri bakamuhereza riba ariko itorero ry'Imana rigakomeza urumva kuko ntabwo mbona ko ugiye gucira urubanza hari n'abo muri RGB basengeraga hariya par example ubutuwe ko RGB namwe guhuza by'umuriro wa panikoti n'iby'izindi nsengera kabisa nk'ibidahuye mu kuntu ariko ntacyo bikomeze kuko urumva n'ubundi ibyo nibanza acya ngo babaga mu muriro basengeraga mu muriro oya bari baradusize mu gakinjiro ngo bahuze gakombe urubwa DPR none ni kwaburane ikigaragara ko kuri gusese ariko shaba no muri wa patikoto wakirisha n'abanyamahane bara abanyamahane n'ingumi mwazijya mabitwaga abandeka no kwavuga n'inshuti zanyara abavandi cyangwa ibyo bintu nibyo byakomeje kubuka manara bagiye kwitunarika kuri RGB bayihe koko urumva drone akumaca no mukanya kandi nagira ngo kubwire ko uretse ko byo ako ne opinion yange idafite wenda niki mpamvu yo kwitindaho nuko wewe uvuga uti ngiye gucurika ibintu opa hadogs ndakubwiza ukuri yaba RGB yabo nundi wari wese RGB yabo nduri wese amadini afite imbaraga mu misengere utagira ngo uzitunira ku madini yo ntazakwitunira buri abantu babona abantu basenga bakagira ngo ni bicucu ntago abantu basenga ari mburamukoro ntago basenga ari injiji urumva gusa harabitwaza gusenga genda gahoro ntugiye kudutera ubwoba harabitwaza genda gahoro niba utagira ubwoba ubwo nta nubwenge waba ufite urumva no kuvuga ngo tubwenge ariko ntago buzwi mu bwoba ubona abantu basenga mu byumba ako bibiliya yo ntitubuza kugira ubwoba harya tende ubona abantu ubona uko tudafite umutima w'ubwoba kandi ibyo bibiliya ni kwivuga mu bantu basenga kuri abajya mu byumba kuri abajya muri ubwo butayo n'iki byose mu byukuri ntabwo wabora gukweshoninga urwego rw'imisengere n'imikore yarwo nkanje nawe tutabiba mu buzima bwa buri munsi ariko Shadrake byagorana kwemeza ko abantu bakoze amahitamo nuko iryo jambo ritagikoreshwa buhumye nkaho nta bwenge bafite ndetse turafasha shuwa yabo hari icyo bari bashingiyeho bakora iyo shuwa yego nubwo ngiye kureshyeshya abantu ibintu byagorana kureshyeshya niyo umuntu ahisemo kuba umureyo afite impamvu ituma yatumye aho umureyo ntabwo umwapere ntabwo umureyo turi kujyana oya nibyo akisiga amarangi akagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo so uwisize amarangi mu gusenga ushatse wamureka kubera ko ashobora kuba n'umuti yagiye gushaka mwe iryo tore utamuhaye uwo mufungira kandi uwo muti yamara kunywa akaba igisubizo kuri wa mufungiye tuvuge yari umujura abona inshuro agiye wa wanteze mukijije sibyo agiye kwa pasiteri arakira ubwo RGB yabonye igisubizo ariko nawe yabonye igisubizo ku gitike so niyo mpamvu nakubwiraga ngo gukosora amadini ndabyemereje ijana ku ijana ariko gufunga ijambo gufunga niyo wanjyana hehe hose mu kigo twayiburana umuti si ugufunga wareba ugakura ururo ugakura ukavanga ururo n'icyatsi urumva kandi ibyo biri mu bushobozi ndetse ugatanga n'uburenganzira wiburana kwiburana kuko kunshije amacakubiri dini faso collective ugatwara itorero ryose ugatwara amacakubiri kandi hari abanyamacakubiri batandatu 700 ari bazima ntabwo ari ntabwo byaba ari sawa so nkabona ko rero nibahata amadini observation ikomeze ariko icyo gufunga bagire restaurant babe restaurant urumva baba diplomate kuko ibi ngibi ntago bizabuza isi kubona yuko urwanda rufunga amadini urumva harimo n'ikintu kandi gukoroheza amadini no gufasha amadini kwikuramo ikintu kidahwitse urumva harimo n'ikindi abantu bari kuvuga bati nizasigajwe ntizibyujuje icyo ni ikibazo abandi bakavuga bati nibyasabwe bimwe ntibikenewe icyo ni ikindi kibazo abandi bakanavuga bati byagezeho bari hehe nacyo ni ikindi kibazo icyanyuma kiri kwibazwa ngo ubundi inkubiri yaduka wabanje kubiki kurumva bigarutse nyuma ya 2018 2018 nabwo byari byabaye nguhakasa mutwe cyangwa ubabarire kantu nsaba imbabazi kubintu ngiye kuvuga ashobora kugira ntaso nsaba sinabwiye yuko nta mutima w'ubwoba mfite bisa bivuga ngiye ikintu kizaba nzamu umuti ikintu kizaba nzaba mfite umuti nyakubahwa RG
Ntanagwa ndimo kumana bwa RGB. Ese burya. Ubu no kuvuga yuko mu Rwanda nta hantu tuza amadini agifite perspective imboneko. Ndavuga abayagize. Yego. Ku buryo abantu bicara bakavuga bati hari muri aba abana ntuvuga amazina yabo. Eh ndeka mbyihorere kuko yimuje ko muri ubigaruye ndabivuze. Ndimo kubona ari gukoronosa inyuguti. Urumva? Eh. Ubusa ibyo ngibyo ko igirize ko RGB tabishingiraho ngigenda aho ya madini. Ku buryo abaturage bageze bavuga bati hariya ni kuba Masai, hariya ni kuba Kikuyu. Kutangiye kubivuga. Hariya ni kuba hariya wenda ni kuba Yehova. Oya. Ndabivuze. Abayo Yehova ni Imana. Abayehova sinyo abantu bahuriye mu miryango migari. Eh. Nicyo nashaka kuvuga. Kuko natwe turaba Yehova twese. So bivuze ngo nitumye Yehova. Abantu b'Imana nitumye ndumuntu w'Imana ariko nago ndumuye. Imana no bita Jehova. Ja. Ariko si urashaka kwirengagiza ko hari na Yehova. Yehova bariho ariko. Nagendiwe. Urumva? Ibyo ngibyo. Eh. Ko bitabaye amacakubiri. Nkaba nta nicyo mbishinja agiye ku giti cyanjye ariko ko bizwi bivugwa. Urumva bakavuga ati grise rini uyibonamo abantu bahuje umuryango n'urugero aca kubiri yavuzwe muri ADPR ko batayifunze byose ibyo twa aca kubiri yavuzwe mu nkuru nziza ko bata ariya naho yizwe ari bavuzwe bavuze yarimo aca kubiri bwarakemutse na zarusizi ubwo yarakemutse aho ngaho yo bakimuna nani none nawe mu muriro niyo yanze gukemuka nicyo nibaza nanjye urumva so niba hari umuntu wabwiye ngo hari umuntu wambwiye utuma ntabisoza eh hari uvuga ko ngo hashobora kuba ibi bintu birimo ikintu bitubugambanye ariko aba pasteli bamwe bagambanye abandi hari jibrel ikaba yaguye mu gatete sasa aho nakubwiraga mu kanya tuhaca karongo ara jibini bawahagurutse hagurukira ukora ayo madini urumva uhagurukira madini akigaragaza nkaho afite imiryango migara serukiye urumva abantu bakaba bifashe gucyo bakabyakira giye mbona muri rusange ntacyo bintwaye ariko ni bara jibari ari byazanye nije naho hose none nje kuvangavanga igimbana nkivanga ADP igimbana nkivanga rero na mukuru bivuga kuti mwebwe 50 muva anga muri abari 50 muje hariya ibavangavanga nibitabishoboye rero nireka abantu bakomeze gukorana igende bigishe ikiza ari korali twahoranye kanombe kuri ADP rero bita mu busanza hafi no kwirimbe iyo korali yabavagamo bahita korala gapi abantu bakavanga korali y'abanyamurenge urumva Tukagira nindi kwara bitaga kwara y'abasirikare ingabo za Yesu iza guhinduka intwarane urumva abasirikare muri ka kanombe nayo egrise y'ikanombe rero kuna egrise ushobora gukemura ibibazo baza kureba basanga kuba yakutwa kwara y'abasirikare iririmbamo abagore babo kandi atari abasirikare byagakwiye ko bareka n'abandi bantu bakajyamo ubu ngubu iyo ugiye muri iyo kwara usanga buri muntu wese ajyamo yahindi bitwaga gapi usanga abantu bose nutaravuye umurenge wese ayisengamo Uruve grize y'ikanombe sete negrize lokale yari cyaye kimuri kibazo mu buryo buganisha kucyo RGB yifuza turi kumwe so izo jurisprudence zirakenewe RGB kirekare niwe ukeneye kwigishwa bwo kwino nshuro uko nayo ifite kirekare kwigira ndabona nari ikeneye kwigira mugani ntabwo izi yuko buriya ishize serire club y'ubumwe n'ubwiyunge no guca amatiko n'ibitindigasa n'ibyose muri grize y'umuriro uyu muri Pentecote ntabwo izi ko bakwishakamo ikibazo Sure. Ariko hari umuntu wanga abacaka kubirijana kwijana uzirana nayo muri wa Pentecote bafungiye grise akibaza ubuntu nanjye ngiye muri Kigali gute ibintu byanga kubi nkora muri RGB nkorera leta ngira gute nishimiraga ubutumwa butangirwamo hano ibyo by'amakimbirane bari babirimo hari ibyo bitare gubone ngo ni Game of Thrones riri inyuma iyo ngiyo mu butegetsi bw'idini mu biki ariko we nta hantu buhuriye nabyo nayo byamugizeho ingaruka torero nawe uri amaba gufungwa niba nta kugambanirwa kwabaye gusa rero Banyamadini namwe ubwo muvuze ngo twavuze rango muryango wewe ntago tubaze abantu muri kwamuhanura ngo miriraje ngimiriratu nkotiraje mu mitwaye abantu ngigize gute bumenye yuko kamera ya RGB nari birabareba eh biraje iki hari umuntu eh amatora iki niki hari umuntu uri babahanu n'umugani ngo amatora ntaza hari umuntu w'umucuti wanjye ubu hari umuntu uzuje ugaruka akavuga ati Imana yarambeshye hari umucuti wanjye uba hantu mimuri memory naza muri za gatsibo yigeze kumpamagara mu gihe cy'amakimbirane n'urwanda na Uganda no umuntu twaze dukorana twubahana allo none se akaba numuvuga butumwa none se ntangira nzinga imizigo ko byakomeye anahi nti byakomeye hese abantu turimo gusengana bavuga ko bimanukira Uganda bigakomeza bigana hese ntumva nani makumi bisoro atari kubanza utaje wumva ibintu kiri kibanza waranaguye tumva ubuhanuzi eh
ndabubwira nti bizaturuka Uganda mu kirere bizahura na Air Force bizaturuka ku butaka bizahura na Fande Ntuza Nyakarundi urumva ibizaza mu mazi niba ndihari bizahura n'iki n'iki ibizaza byigize iki n'iki urumva bizahura n'iki n'iki special forces zabihangura ikibazo ufite n'iki ngo he ngono ntongo ngo cyane ndavuga ati wiryami agiye kumva wamutesheje ubuhanuzi agiye kumva namuhereje aka video afande muhoza arimo bamugabira inka ayayayaya ngo bari batumye ntugo rwanje kwere urumva kandi abantu bashaka guhungira bari nkibugesera kuko nafite ibirindiro urumva by'umuryango so urumva rero no mu maegrise harimo abantu bihugitsemo byakomeye wagira ngo mu maegrise naho harimo abantu bameze nka YouTube bashaka views oya bashaka popularity bashaka population birashoboka abantu nibwo abantu bari buze birashoboka ko bano bantu baba bafite imitekerereze idahwitse ku miyoborere na stability y'umutekano mu bihugu byabo bashobora kunyura muri pipeline z'amadini buriya za FDL rubona FDL rubona abakirisitu ngo cyane ku bintu bijyanye no kwereko no guhanura imwe mu bo bituye baba ntibigeze kuza Musanze ngo bari baje gufata u Rwanda babihanuriwe ngaho mbwira para turi mwengeje gufata u Rwanda Imana ngo yaruhahaye ngo baba ngo bamona unit ishinzwe guhanura iyo unit irimo n'umuhanuzi aratorwa kuko nawe nyisoma kuri Rwanda Tribune ariko acyo ntanubwo iyo unit ariko ibiyitunga ntago bihenda irya kangahe mu kwezi aho se wa muntu waje yari arimo hari umuntu waje yakiriwe mutobo nawe ngo warushinzwe guhanura we uhanurira mudacumura yamuhanuye bamuhita na seramuhanuriye ati mbonye abarokore bavuga yimuntu agiye gupfa babonye umugeni eka ubwo babonye umugeni ugiye gupfa bati ye dore umugeni bati ninde yakure abana bakavuga uti reba nuriye uranyereza mu bageni gukora iki inshuti yanyu amadini rero arimo indurubure urumva wumvise abadashaka kujya muri mituwere bose umbwiye yuko muri iki gituma bahanura kuri yanjye nari ne metero zivuga ngo hari bameze nk'abashaka views cyangwa popularity kugira ngo birehereza abantu benshi bagahitamo kubatera hari bishoboka kuko icyo tuntu tutakoreye ubushakashatsi turakiseguraho hari ababa bashyiramo iyo myuka bazi icyo bagamije kwangisha ubuyobozi abaturage ariko abo ba mentors babo bazi icyo bariho bazi n'uwabatuma wenda n'urugero ariko inzego za leta ziba zibikurikirana n'inzego zibishinzwe none hakaba n'ugendera mu Kigali wiziye gusenga mu cyumba uje gushaka igisubizo mu bibazo byawe for instance uguye mu gacoro naho kameze nk'akamabandi karimo kugushyiramo ibintu urumva bo bazi baplaninze urumva wowe utazi iyo biva bigana kandi ibyo nimara kugufata nkaba abandi bagiye kwicwa n'inzara muri Nairobi muri Kenya nako yego nimara kugufata uzapfa uzafungwa uzabazwa iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo ariko mentaza baponyotse bagiye cyangwa nawe wenda banamufungana ariko bavuga yuko ari intwari none se aba jihadiste ntiyahura bashobora no kuzagufungana nawe ariko wakumva yageze n'undi ku ntego ye yumva nta kibazo wowe ugende mu Kigali akandi kantu twasozerezaho hano naho abanyamadini bigize nk'abantu bigize nk'abaterabwoba ubwo uvuze idini uvuze bera mu rusengero ng'Imana irakumarangira kurimbura ubu bagiye gutangira ku Rwanda rwatoteje abadini rwagize gute n'iki n'iki ubuyobozi bwarwo ariko barugiye kubuhanurira ubu ngubu harashya mu kanya ariko ino politike y'u Rwanda uko nyibona ariko so ubundi wowe mukamera yuko hito heze wemeza ibyo umugandi bwa ntibateye ibuye ku karere ku rusengero none se ko bariteye mu tubari bakabuza abantu guta kuri saa 7 bari bariteye satani n'ubundi inzoga se ntuzi satani kitishaje sigira amahane n'ese nago bakiristo batubuje inzoga ari icya ukurutera ahubwo mu kabari bateremo ni aho gutinya imana watinya satani aho gutinya imana watinya satani imana se ko yakugirira nimpuhwe satani yakugirira izi niba leta idatinya gucyura abasinzi urumva iraza gutinya abarokore basanzwe nyirantu biza bitonda no rugero yabarengereza gute ahubwo niba hatumuriro urumva kuko abo bashobora kumva bashobora no kwishyira hamwe bagakemura ibibazo mu rusengero bitari bikemutse ayo makaro iyo sound proof ariko abasinzi ntabwo bakushyira hamwe ngo biwakira akabari mbwira nk'abasinzi bigeze biwakira akabari bakavuga ati ubwo batwirukanye twiwakira hoteli iyo kujya turaramo ariko ngaho nsubiza nk'umwadp buriya ntabwo kuri umwadp niko watubwiye ntabwo buri imana iri burakare imana ntabwo iri burakazwe n'izi nsengero hari byo nigize mvuga muri iki kiganiro imana irarakara inkibebe za pasiteri zigwa zijya amafaranga ziyarwanira kugira ngo zigure ibikenewe yabinyujije mu buyobozi uzi ko ubutegetsi mu gihe cya pilato na herode uzi ko ubutegetsi aribwo bwashaka gukiza yezu
abo mu madini bakamubamba eh nibyo hari umwe ari mu guverinera avuga tuye umuntu arazira ubusa abo madini bati no yeje ubundi yirukanye isoko mu rusengero twari dufitemo ikintu kitwa isoko araza yigira kibamba yigira mu bingo arabiruka muta muhanye ntabwo tuzongera gusora barya bavuga ngo nabambwe nabamwe nabo mu idini mu gihe government yari cyaje ivuga ariko izinduru zo madini za kera kandi makuru akavuga ko bari bari barabaye mobilize pari babandi bategetse bo mu idini nyine abaturage barabwiwe abakirisitu reka vuge gutyo cyangwa abasenga babwiwe n'abayobozi babo abo bita ngo n'abafarisayo nabaye babwira bati rero uyu muntu ariho arabateza ibibazo uribuka ko ari naho bavuga ko ubwo tugiye muri bibiliya ari turi gusoza ko tugiye muri bibiliya harimo abo bavuga ko ngo ikirema niba ari ikirema niba ari sinzi utendeza niwe uheruka gusoma buriya arabitwa umuntu ari kungoko ahoraga ku irembo baramukijije none abafarisayo bamwe bati ni Yesu wagukijije arareba abantu nimbabwira ko rewe wanyije nzi ukuntu batamwemera aravuga ati ndanga murabizi ndi bubacike avuga ati yewe baramubaze bati ubona ari umwana w'Imana ko yagukijije ubona ari umwana w'Imana arareba aravuga ati nimvuga uri umwana w'Imana n'ukuntu batamwemera badashaka kuvuga ibyo bintu simbacika abona abategetsi cyangwa nabidini niba ari umwana w'Imana niba atari we simizi icyo yankijije uri kumva ariko ubwo bacakaga ko avuga ati si umwana w'Imana yamenye diplomasi yamenye diplomasi kandi abona abanyedini abanyedini nibo bashakaga ko uwo muntu avuga ati si umwana w'Imana kuko naramuka avuze ko ari umwana w'Imana arabizira uzabaze abantu bakora inkuru muri gospel barambwiye narababwiye sasha barambwiye reka tuzizire muri politike natwe muhunze ikize batubujya muri gospel barakunyonga yave baravuna indurubirizo muri gospel indurubirizo muri gospel bana gutwikiraho bibuhure na bimwe bari kuvuga se ngo kuri wa mu influencer niba influencers dore imbogo ndari imbogo nawe nabonye hamwe bamwe bari kubihuza no mu idini ariko umwana ungana umwana wanganaga kuri yo mu jyambere ugira ngo nugo akosha byihorera uri ya mwana urumeze kuri ukiri mutoya wifitemo n'icyizere cyo kuzabaho urumva agaparibwa mu nda urumva shushye mu bitu ntabwo turi abacamanza ariko mumenye ko ibyo nabyo Imana irimo kubikora investigation urumva kamera yayo irabareba so amadini ntagakanga abaturage ngo yibwire ko yanakandira ku buyobozi ni ba complying nibyo leta isaba urumva ariko leta nayo ibyo byane umutima wa kibyeyi oya igende ifunga ibikore hose izo hegitari zisabe n'amasantrali ya katolika izisabe n'imisigiti urumva ariko ubwo byagenda kose zero criteria nta rusengero na rumwe rwaba rwari ruzujuje oya na rumwe bwo nabambeshya ariko nka 70% insengero ziri mu Rwanda subundi nta bushakashatsi nakoze ariko nenda bivuze subundi ubundi ntabwo zabaze byujuje rege rongi ngo ndende no gushaka kwirukanka ubundi ko leta isaba ibyo ngibyo hari urusengero na rumwe rwakuzuza abantu abakristo cyangwa abayoboke barwo bakarusha ubwinshi ahantu higira abana muri primaire ibigo by'amashuri ntaho none se ibigo by'amashuri byose bifite imirinda nkuba kuri buri cyumba ni buri cyumba ntumbwira ngo ufashe umurinda nkuba umwe ngo ushyize mu ntuze ku gipangu none wahoze ubiburanira none ntunyumvira nyine nutubare njye nturi bankabona nta mirinda nkuba ihari so marisha dusozeho ariko ibyo nari ngiye kukubwira umumotari ubundi ari kuvuga ngo izo santrali uri gushaka gufunga njyewe nyine nkubwiye amakuru ya motari urabizi aho mbona yakuye nyine ni ku mihanda hari ukuntu muri bwa bugambanyi nakubwiraga niba mbona bo baba barabonye abakirisitu bari kugabanuka babonye bari kugabanuka bavuga batari ko mu Rwanda abakirisitu kuki bagabanuka baragambana nabo bati noneho rero mushake ukuntu mushyira ingufu uri kuri utwo tuzu twa hato na hato tugenda twubakwa hehe na hehe abantu barabura aho bazijya kandi bagishaka Imana baraza oya iyo politike nayo motari umwe yayimpa izo ngizo ni hipoteze umuntu ureba kure cyangwa ureba hafi biterwa n'ubwo nahareba n'uhazi yaheraho azikora ariko kuko byari kuba iyo haza kuba cyangwa kindi navuze ko RGB ishobora guhagarika ku rusengero igategeka n'abantu kujya gusengera nawe rero guhagarika ku rusengero umuntu akagiwe akazihitiramo ntabwo mbona otomatiko mu kuntu umuntu azahita yirukira muri santarari ahubwo aba barirukira mu bindi byumba nawe hari ikibazo matara araza kubwira ati azasanga kiliziya ariyo nanone asigaranye idakomeza ibintu waruzi ko iyo amadini akomeza ibintu nk'ibi ADPR yawe abo badive banyu waruzi ko ibintu bibone uzi ko ibintu bibo iyo bibayeho bishobora gukura abantu ngo mu santrali bajya kubaza babandi bati babirukaniye bati ko twasengaga cyane akabasanga yego ndi no muri biriya ngo byagiye bibamo ndiko
ngo bakirize tu batwara abantu bagiye kubaca imitwe baba Petero byatumaga abandi baba benshi si bo bahise baba benshi isuku umujyi wa Roma winjiye muri dini kubera bagiye kurenganya abantu kuko babiri babyize ariko ariko abantu bashize amanga gutya gutera gutya so rero akenshi na kenshi n'intambara za umujyi wa madini utarira wo mugani yambe utazibira ko ziba ziri negative ku idini none sa depeza no dukombe bari bakigumura ntiwese bashinga idini rikaba ubukombe nubwo barifunze bazashinga n'indi bagiterano hamazi ya Pentecôte n'ese muri ko barashize muri wa Pentecôte bazashinga n'amazi ya Pentecôte n'ese bari ugira ngo barakira ndi baravuga ngo arareko ntashire hari ikintu tuzagarukaho kuko Madrid ntahagarika gushingwa urumva ntazagarika gukora mu byumba ntazagarika kujya kanyarira bazashinga n'indi kanyarira urumva ubwo nyine RGB izajya hori teramo itoroshi RGB ntabwo izaborohera ngo muze muzabira ariko wenda nibagira amahirwe ikintu byo tuvuze ikabyumva ikanumva logique yabyo ishobora kugiza ije kuzana ubujyana mitaje gufunga mugakomeza mugasabana n'Imana na RGB nayo mukabana neza ikindi RGB nayo ikazagira ikintu cyo gukoresha cyane impuza madini n'impuza batoro kugira ngo zikemure ibibazo kurushwa ajya kwijanika mu by'amadini itarareka ngo babanze bisake imisubizo niyo bone guverinance kuko mara dini mushinga zayemo imiyoborere myiza imiyoborere myiza ngo kaba no muri editorial ya NIA bwiza none imiyoborere myiza niba ari ugufunga funga nta miyoborere myiza mbona amahonga nireke igivuga iti nta dini ritagira aho bahurira niba ari za conseil episcopal niki CPR ibintu nk'ibyo ngirwa bagira hari ngo bose bamwe bagira bajya bahurira urumva none ikindi niba habonetse ariko n'ikindi kintu sorry kuguca mu ijambo ariko harimo n'ibindi bintu nka ruswa bijya wihangana harimo n'ibindi bintu bimera nka ruswa kuko amadini yari yarafunzwe kuba yarongeye gukora akaba yongeye gufungwa cyangwa ibyo bintu byarabaye ariko andi madini akubaka wenda yari yarafunzwe yakomeje afunze ariko kuba harandi yatangiye kandi tuzi yuko hari iyo nkubi yabayeho n'izi criteria bagenderagaho zikazaho ariko bikongera bikaza mu nzego z'ibanze simpamya yuko batagiye habaho ibintu byo niba ari tolerance cyangwa niba ari ruswa niba ari iki sinzi uko babigenje bishobora kuba tona tolerance niwe na ruswa bikaba uburyo budahwitse bwo guhangana n'ikibazo yego mu buryo mbega ikibazo uhangana nacyo ukabona kikurushije ukabona urimo kugikemura neza nigeze kukubwira suganane bivuze hari igihe uriya muhanda kuri press house ujya kuri kwarando kugisimenti ukomeza ujya kugishushu zijya nzira z'abanyamaguru bava kuri stade n'abajya kuzarafa parasi ya kabana hari igihe zitari zihari noneho kuri buri potora buri mukino bagashyiraho abarokore defense ujya umupira wabaye cyane cyane biruka bafata abantu ukareba ukavuga uti ubungubu bafata abakozi niba njya kuri polifame kandi mvuye hari haruguru kuri za Bahamas kuko ngiye kuzenguruka prince house kubera inzira y'abanyamaguru ariko ngo umujyi wa Kigali umuntu arababwira ati mwashyizemo inzira z'abanyamaguru mukashyiramo na za zebakosi mukakura muri kodifensi abantu bazabambukira nta muntu ushobora gukandagira mu mikindo no muri pasiparumu no mu ndabyo kuko inzira z'abanyamaguru zirahari so RGB rero mu rwego rw'imiyoborere ariko kugira ngo ifunge ntifunge nk'uko abantu bafungaga imihanda ahubwo yashyiraho inzira zorohera abantu gusenga ariko bakurikiza amabwiriza n'amategeko wenda birahari ntibikangure wenda ntibihari ntibishyireho ariko ikindi imwe muri izo nzira niyo navugaga ruko kureka abanyamadini kuri instance ya mbere bakikemurira ibibazo avec accompagnement ya RGB ariko nibiza mu yonyine ngo dufite agatuza dufite igiturafu yego ntabwo bizaza ntabwo wababuza kuko ibintu byo kumyemerere by'umugani ari ukuntu abantu batajya bashyirwa barazita bajya za kanyarira umugani n'ahandi myemerere bavuga bati ntabwo wateranye n'Imana abantu bo mu itorero ry'umuriro wa Pentecôte umunsi bateranye umuntu ubona butavuga ngo bataraniye ntawe uri busi biteranye turi ku cyumweru kareka bateranye kandi bateranye mu masaro no mu biharamanga wumva RGB yabohereje mu mbingo mu ntoki mu kiri ibintu nk'ibyo ngibyo idafite kontrole ubu baraza kuvuga ko buriya ngo ari akarengane hari ibindi najya kuri urwo rusengero bagashyiraho itsinda rishinzwe ibyo ritanga raporo y'ibyigishwa byigishijwe byaba umwaka byaba imyaka ibiri byaba bimaze gufata umurongo itsinda rya RGB rishinzwe raporo y'ibyavugiye mu rusengero mu nama zabo ubundi se egirizi igizwe n'iki ni inama rusange urumva na administration iyobora idini ni amateraniro rusange n'ibyumba by'amasengesho aberamo izo elema enye zarandwa igihugu kuzigenzura ntabwo byakinaniye kandi ubishakamo shuwa Marisha reka ngushimire ndumva inama uduhaye utanze cyokora reka nayo kuvuga ko njye uzihaye kuko ubundi njye nta rusengero mfunga ariko ni inama utanze kandi n'ubundi rimwe mu nshingano z'itangazamakuru ni ugutanga contribution ku migendekere myiza n'imiyoborere myiza by'igihugu ni nabyo biri muri editorial ya NIA bwiza
by'umwihariko na Bwiza TV bonahiri twizere yuko abo bireba baza kureba bagafata impu zombi. Urakoze cyane, munsi mwiza, Imana ibarinde, bye.